Umuhanda uvugwa n'abaturage kugana ku musozi wa Kabuye ufite ubutumburuke 2600 ku buryo uhagaze hejuru aba yitegeye ibindi bice bitandukanye bigize intara y'amajyaruguru. Aha kandi hari iriba rya Nyirarucyaba. Ibi byiza nyaburanga mu myaka itatu ishize byatangiye gukurura ba mukerarugendo, aho mu kwezi hakirwa bagera ku 10. Abaturage bo muri aka gace bagaragaza ko abashyitsi babagenderera bakunze kugorwa n'uyu muhanda, ibintu bagaragaza ko byasubiza inyuma amahirwe yabo. Uyu muhanda wacu mu by'ukuri waruraye, ntabwo afite rigori, amazi yurira agasiga umuhanda akaza mu ngo z'abaturage. Birababaje kuko n'umuhanda ukunda kunyama mu kerarugendo cyane, kandi uhorana amakuku n'ubunyereri bwinshi. Abakerarugendo babucamo bagiye gusura umusozi wa Kabuye bagasanga inzira irimo ibinogo iki byose, ariko byaba byiza n'ubuyobozi bushizemo imbaraga tukawukora neza cyane, bakaza batambuka nta kibazo ubunyereri bukavamo. Nubwo bose abaturage bagaragaza ko biteye gukora ibishoboka byose kugira ngo uyu muhanda ube nyabagendwa, ku rundi ruhande basaba ko ubuyobozi bukwiye kongera imbaraga kuko amaboko yabo gusa ntacyo yawukoraho. Ubuyobozi tubasaba ko ugomba gushyiramo imbaraga, bakazana n'intuzana za kariyeri bakamena mu muhanda. Imbaraga z'abaturage ntabwo zawushobora gukora neza, ariko ubuyobozi buduteye inkunga tukawukora, uriya mugenda tukawongera ukaja hasi tukazabona kagataka bashiramo umuhanda kugira ngo amazi azahagira ayakamure, byaba ari byiza. Ubundi ku baturage ntabwo bawukora ngo bazawurangize, ahubwo nk'ubuyobozi bwashyiramo imbaraga, nibura yenda haba ubushobozi bagashyiramo nka kariyeri ku buryo imodoka zishobora kugenda zitanyerera. Umunyamagaciro w'ikorwa Umurenge wa Nemba Bwana Bizimana Veniste ashimangira ko uyu muhanda ufatiye runini ubuhahirane bukorerwa muri aka gace. Agaragaza ko mu gihe gito ubukerarugendo bukorerwa kuri uyu musozi wa Kabuye bumaze butangiye burushaho kwiyongera, bityo bikaba ari ngombwa ko imbogamizi zabukomamo nkokora zivanwaho. Nibwo urebye ntabwo bimaze igihe bitangiye cyane, hazaga umwe, ariko muri iyi minsi biri kugaragara ko ba mukerarugendo wo kugenda biyongera, cyane cyane abanyamahanga. Ugasanga rero umuhanda ntago bakunda kuwukoresha cyane kubera wari muto, ugasanga wari warangiritse, imodoka bakazisiga kure bagakora urugendo rurerure rutari ngombwa, kandi hari umuhanda wakagombye kuba wifashishwe. Uyu muyobozi avuga ko mu kwezi kumwe gusa uyu muhanda ugomba kuba wabaye nyabagendwa, ku cyifuzo cy'abaturage bagaragaza ko wakorwa mu buryo burambye. Bwana Bizimana Veniste ashimangira ko ibi byatekerejweho, dore ko uburyo uri gukorwamo hari ubwibanze, imirimo nyirizina yo kuwuhanga ikazatangira mu mwaka utaha wa 2019-2020. Uyu muhanda ukorwa n'abaturage urareshya n'ibirometero 6 uve ku kiraro bita Los Angeles ukagera ku musozi bita Kabuye. Ni umusozi uzwi neza cyane mu mateka y'u Rwanda kuko bumbatiye iriba rya Gihanga. Mbarushimana Pio, Televiziyo y'u Rwanda i Nemba mu karere ka Gakenke.